Ahiri benshi baramuzi, sokuru yitwaga Ngando, ngira ngo baramuzi. Nakuriye mu Karamombo, nshakwa mu Gahwera, aho hose hariho abantu banzi, kugira ngo muze mumenye uwo muhamuvugana uwo ari we. Umugabo wanjye yitwaga Rutekereza, yatabarukiye hariya mu Gatumba, kuko mubizi benshi baza bamwumva. Aho ngaho ndarangije kwivuga. Umuhagarikizi yavuze nkunda gahunda, koko ni ukuri ndayikunda, ariko kandi iby'Imana itanga nibyo tuvuga. Ndatangira nshima Imana kubera ko iki gikorwa Satani yarakigwanyije cyane. Muri rinda rikize abana bacu baragwaye na nyina, ndetse umwe yinjira ibitaro, yari amaze kabiri mu bitaro. Ariko mbwira Imana ngo nimba yarabyemeye ko mvuga uyu mwana akire, kuko ntibyari gushoboka. Nari mfite abantu mu nzu, abandi mu nzu, ise ari kumwe n'uwo nguwo mu bitaro, ariko ejo baratashye ni bazima. Urumva rero Imana yabyemeye, Imana ishimwe. Ndashima Imana kubw'uyu murongo. Umuntu wawumbwiye mbere ni Mamu Dogo, yitwa Perusi, muza mumwita ngo umukabishopu, nimba hari nawe karanyumva. Kera yawumbwiye kera, ariko ntibyankundira, ndagerageza biranga. Bukeye uyu muyobozi Aimable nawe aranshakisha. Natanze ubuhamya bwa mbere, ariko mvuga bukeya cyane, kuko nyine nari ngitangira mfite ubwoba bw'umwanya. Ariko asubiye kumbwira ko nsubira kuvuga, ndamubwira nti noneho ndagusabye ube nkumpa akanya, hari ibyo nasize nshaka kuvuga. Imana ishimwe. Ndashima Imana rero yatanze ubu buryo, bene data ntacyo tuzireguza, Imana ntacyo itagize. Ubuhamya bwanjye buragenda bucanganya, ariko muragenda mwumva ni henshi naboneye Imana, mu mihanda itandukanye, mu bihugu bitandukanye, ariko byose muragenda mwumva. Muri make reka ntangire ubuzima bwanjye bwo mu bumana. Njyewe sinagize amahirwe nk'uko babivuga mu bwoko bwacu, bakura ababyeyi babo ari abakirisitu bagahita bagenderamo. Ariko yewe nakuze data yari umuturika, ariko nabonaga ko wenda abyihishemo, ariko yari nk'umupagani niko novuga. Noneho bikambabaza cyane. Kandi icyo gihe maze kumenya ubwenge, hariho uramusho nyinshi, twari mu Kamombo, niho iwacu, niho nakuriye, mbese niho nashatswe mva muri make. Noneho nkababara cyane, nkabona abandi bana tungana baza baja mu butayu bakaja gusenga, njewe akambuza, kandi ntitwari benshi cyane mwacu. Iwe yambwiraga ngo ni ukunkunda. Nje sinigeze ngirwa amahirwe yo kwiga. Abapapa bakuru bari hano rimwe na rimwe iwacu baraturenganyaga abana b'abakobwa. Urebe murumuna wanje ukurikira, nubwo atakiri, ariko iwe yari yarize, ariko nje siniga. Noneho mbabazwa n'ibyo bintu. Abandi baja mu butayu bakandikana utwandiko, urumva kera nta telefone nta kepfo, nkabona ko barahana utwandiko, kuko bagendaga nabo bihishe, twari batoya cyane, tugakurikira abasaza bacu n'abandi bantu nyine. Icyo gihe hari uramusho nyinshi, abana benshi barafatwa. Noneho ngira ibibazo bibiri, kuba ntazi gusoma, kuba ndi umuturika data atampanguye. Ndasenga Imana, ndagenda avuga nyine ntambuka. Bukeye umunsi umwe ndagenda, data yari yarahinze uruzitiro munsi y'amazu, arambwira ngo nje kurinda ibyiyoni. Aho kera ndatangiye mutegere, ko kera ninjiye mu buhamya, kuvuga nivuze byarangiye ngira ngo. Kandi Imana ishimwe kuko kuri uyu murongo hariho abantu benshi twabanye. Wenda hari igihe abantu bavuga ngo ni ugukabya cyangwa ni ugushusha inkuru, ntibikabeho, ahubwo ni uguhesha Imana icyubahiro. Kandi ntiwobesha, hariho abantu mwabanye biragatsindwa. Hariho abo twabanye mu Kamombo nubwo nari nkiri umwana, hariho abo twabanye mu Gahwera aho natahiye, hariho abo twabanye muri Zura aho nabaye, Hariho abo twabanye i Buvira, hariho abo twabanye hariya mu Gatumba, abantu batabarukiye. Abo bose ibyo nzoza mvuga ni abahamya babyo. Amen. Amen. Rero ndagenda aho ngaho ngiye kurinda, nicara munsi y'igiti, ivyiyoni biraza. Sinatekereza ko bijya ibigori nyine ngo data ashika nkubite, ko nari muto. Ariko ndavuga ati: "Mana, nkeneye ko kumenya gusoma, kubera ko kandi sinkeneye kuba umuturika." Nabonaga nta kibazo yari agiraga, ntibagwanaga na mama, ntibatonganaga, ariko nyine nkabona ni umupagani, nkabona karanywa itabi, karanywa inzoga, nyine ntibinezeze. Noneho ndavuga ati: "Mana, aha nicaye urabizi." Hari indirimbo izivuga ngo kandi n'umwana mutoya ngo uzi gusenga Imana, ntabwo ngo azagira ubwoba, azafashwa no gusenga. Yego. Imana, igitangaza cya mbere nabonye, Imana irinda ivyiyoni, ntivyaza ngo bijye ivyo bigori, ko narashikaga bakankubita. Ndasenga ngo mare gusenga, ndavuga ati: "Nkeneye ko data mpangura. Icya kabiri, nkeneye kumenya gusoma, nanjye nkaza nandikirana n'abandi utwandiko." Ndarinda, igihe cyo kurinda nyine kiragera cyo gutaha, ndataha. Noneho nshitse mu rugo, twari tungana na mama wacu umwe, iwe yari yarize. Ndamubwira ati: "Unyigishe gusoma." Ambwira ati: "Ndakwigisha gusoma gute? Uzoje ku ishuri nk'abandi." Ni data yarananiye, kizokunda umwana w'umukobwa iwacu ni nk'aho twarenganaga, reka mvuge gutyo, murabizi namwe. Nuko noneho ariko nyamara ko ndumva numenya gusoma. Ubwo ga nta karamu, nta karatasi zari zihari, usibye nyine wajaga ku ishuri. Noneho ndagenda ntoragura imigano, ngira ngo abantu babaye ruguru muzi amahuguru, ibibabi by'imigano. Ndagenda ndabica, ndamubwira ati: "Nzana n'ikara." Ndamubwira ati: "Uze unyandikira." Atangira kunyigisha urufabi aho ko ndatambuka. Yanyigishije iminsi itarenze 2. Ubwo mbaye mbabwira niko kuri kw'Imana, kandi ko ndavuga gukomera kw'Imana kugira ngo namwe mumenye imbaraga z'Imana. Imana ishimwe. Amen. Noneho aranyigisha nyine urufabi. Noneho naryama, naja kuvoma, nkumva nk'umuntu karambwira ngo iyi nyuguti ngo iteranya n'iyi, ngo biba gutya, biba gutya, biragenda, biragenda. Umunsi umwe ngo ngire gutya, ndambura igitabo, ntangira gusoma, ntangira kuririmba, iyo ntambwe iratambuka. Imana irabinkorera, Imana ihabwa icyubahiro. Amen. N'ubu ngubu sinzi kwandika. Uwo n'Imana yanyigishije gusoma. Umuntu azanyandikira ngasoma, ariko nkamusubiza kuri audio. Igitangaza cy'Imana ni uko yazanye n'ubu buryo, kandi mu gitangaza ni ukuri, utazi gusoma aratanga audio bikumvikana kabisa, akavuga. Icyo kintu nacyo njyewe nza nkibona ko ari igitangaza. Ikindi gitangaza, murebe ko amatelefone angana gutya, turi mu bihugu bidahuye, ntituba turebana. Nicyo gituma ijambo ry'Imana rivuga ngo ijambo ry'Imana ku batarizi. Fungura telefone. Haleluya, shimwa ku mirimo myiza yuzuye mu Amen. rukundo. Amen, amen. Ese ni iyanjye yakatitse cyane? Komeza, ashobora kuba. Oh. Nari mvuze ngo ibyo ngibyo biratambutse. Noneho z'ubukirisitu ni uko nguko niko namenye Imana, menya no gusoma, ntangira gusenga. Bukeye ntangira kubwira data ngo ndashaka kubatizwa. Muracyako munyumva? Turakumva. Ntangira kubwira data ngo ndashaka kubatizwa, nje mu baporo, kubera ko numvaga ndashaka kuguma mu baturika kabisa. Aranyangira. Ubwo ngubwo hari uramusho nyinshi, na musaza wanje nawe afatwa na uramusho, ndetse na mama, twese noneho dusa nk'igikundi, turamufatikanya, ariko ntiyabyumva. Ndasubira ndagenda ndasenga, ndavuga ati: "Imana." Niwe wamenyesheje gusoma tunaniwe guhindura umutima wa papa, ko nabonaga kabisa ndakeneye kuguma mu baturika, kuko nari mukurikiye ariko mbona nta bukirisitu bumurimo. Nuko byaciye kure, naja gusenga nihishe, ngataha nihishe, bene ibyo bene ibyo bene ibyo. Ariko bukeye kandi nabyo icyo kintu Imana iragikemura, aratwemerera. Bumve ko nabatizanyijwe na mama na musaza wanjye w'imfura. Icyo kintu nacyo Imana irakinkorera. Nabatirijwe mu Kamombo na Pasiteri Semutobo, umugabo w'Imana. Imana ihabwa icyubahiro. Haleluya. Amen. Urumva ko ntacyo Imana itakoze. Aho ni mu buzima bw'ubumana. Rero nicyo gihe natangiye gusenga Imana kugeza nshatswe nyine, hagera igihe cyo gushakwa. Nashatswe ni muto cyane, umwaka wa 15 wemeye ndi mu rugo nashatswe. Ibintu by'iwacu namwe murabyumva, imirimo imwe sinari nyizi. Nuko ndataha, maze gutaha nanone njyewe aho kandi ngiye mu buhamya bwa kabiri bw'ubuzima wenda bundi bwaje kuba nyuma bw'ibibazo. Sinigeze nsengera umwana, murabyumva, umuntu washatswe afite imyaka uw'15 weneye nashatswe, ariko sinigeze nsengera umwana nanone ngo ushike nzara vuba. Ndabyara ubwa mbere umwana arapfa, ubwa kabiri arapfa, yapfuye ndi iwacu gutinyuka. Ntibamaze igihe kirekire nyine, ariko bavutse ari abantu tanda nigeze nsuka n'imwe. Yego. Muzamwumva bariya bapfiriye hari umunsi umwe, ariko mbere yabo nari nafushije kabiri. Nuko keraga mba ninjiye mu buzima bw'ibibazo, reka mvuge gutyo. Nuko ndatura, bukeye ukurikira abo bana ndabyara, ndakomeza, Imana isubira impa abana 7. Ubwo rero turabunga tuja muri Zura, benshi nibo nagiye muri Zura mfite umwe, abandi bose niyo bavukiye. Yego. Turatura muri Zura, habaye muri Zura naho intambara iratera. Imaze gutera, umunsi badutera, kuko ndatambuka ariko ndavuga ibintu by'ingenzi kubera ko ndavuga imbaraga z'Imana muri make. Amen. Amen. Noneho umunsi badutera nanjye naraboshwe mu baboshwe. Icyo gihe muzamwumva ngo abana bari kubatoragura inkwi zo kubatwika. Ni ibintu byabaye ko ndabivuga mbihamya, n'ab'iwacu barahari, wenda nyine abatarahabaye baza bagira ngo ni ugukabya. Inkwi bazaga baseha zari izacu, murabona abagore twazaga dutoragura inkwi, amadari bakarunda, abana baraziseha, bakomeza amakombe. Iryo joro babatwikaga, hapfuye umumama umwe gusa, ariko abandi twavuyemo turi bazima. Uko keraga natangiye ubuzima bw'ibibazo, ndabohwa mu bandi. Nari narwaye muri Zura, narwaye amaguru n'amaboko, nigeze igihe kimwe abagore bagahinga bakansigira abana bakantamika, bene ibyo abacu barabizi kuko ndatambuka. Ariko kandi Imana aho natangiriye kuyibona naho muri pirizo, Imana irahadukura. Uwo mwana twasigaranye ubu ni umugabo, twarabuhamwe izo nkwi ariko azitoragura kimwe n'abandi zo kubatwika, ariko Imana iramukiza. Nuko Amen. icyo gihe kiratambuka, turahunga tugera Uvira, turatura. Ariko ndatambuka aho ngaho, icyo nacyo aho nahabonye ukuboko kw'Imana. Imana idukura muri iyo pirizo, tabatabazi twari dufite, ariko Imana irahaba. Amen. Noneho rero ngiye mu buhamya bundi bw'aba bana bagiye na se turi Uvira, naho habaye uramusho nyinshi. Abamama nkabangahe tugira igikundi cyo kuza dusenga muri Estageriko, ababi Uvira barabizi, twari twarahagize ubutayu. Icyo gihe nta ntambara yariho, nta kepfo, gusa hari ubuzima bubi. Ntitwari abatunzi, ni ukuri twari mu buzima butoroshe, ariko kandi nari nzi Imana. Ariko ngarutse inyuma mbabwire bene data, abana banje n'umugabo ni ngaho urupfu rwabo rwari rwarangiyemo, sinabimenye. Ngasenga gute, ariko nkumva nta byishimo ngira, ndetse abantu sinari nazwi, nari umuntu uri aho gusa. Sibye ko nari nzwi kubw'umugabo, yari umuntu ukundwa cyane w'ibyishimo byinshi, n'abana banje twari tungana bari babazi nyine. Ariko njyewe nkaza ngenda nkumva nabuze ikintu kimwe, kandi ngasenga pe. Ariko nyine ni nkaho nyine bari barangiye mu maraso, niko nuvuga. Bukeye turatura Uvira, ngo buce intambara iraba i Bukavu, niho yaturutse. Murabona bene wacu, intambara ziba hamwe ikama irandagatana igakwira hose. Nuko bukeye rero turahungaga nyine i Buvira, tuja hariya mu Gatumba. Umunsi duhunga nibwo natangiye kubona ukuboko kw'Imana. Twagiye mu modoka zitandukanye, ariko nkiri aho nari ntambutse muri iyo huduma twazaga dusenga. Umunsi umwe tuja gusenga n'abacu, noneho ngo bwire nijoro ndyamye numva ko umuntu ampamagara. Ukubaza batubwira ngo Imana izi amazina yacu, iratuzi, ni ukuri. Cyane. Hari umuntu uherutse, hari umumama uherutse kuvuga ubuhamya, aravuga ngo ijuru rirahaba. Reka naje ndishigikire, rirahaba kandi Imana iratuzi, izi n'amazina yawe yombi, na so na nyoko irabazi. Noneho yamye numva umuntu arampamagaye ngo Sideriya, Sideriya, nditaba. Ati nje kukwaka umugeni. Uwo munsi muze mutegera neza, abantu baza bavuga ukuntu wenda umuntu atavuze. Nababwiye ngo si ugukabya inkuru cyangwa se ukuryosha amagambo, ni ukuvuga gukomera kw'Imana. Noneho arampamagara, arambwira ati nje kukwaka umugeni. Ndamubwira ati abana banje b'abahungu nibo bari bakuru, umukobwa yitwaga Nyiramasoso. Ndavuga ati Nyiramasoso aracyari mutoya, ntabwo ari umugeni. Ati nyamara ufite umugeni toya, turaharira mu nzozi. Ubwo hari muri iyo huduma. Noneho ngo buke mbwira umugabo yagiraga amajyogo, barabizi abamuzi. Arambwira ngo izo ni inzozi ngo za nyamuserenganya. Arambwira ngo ni inzu yota gatatu, ngo zizaba ari ukuri pesa. Hasiga nk'amayinga ngahe, ngo buke kandi mbona wa muntu araje, arambwira ati Sideri, naje gusubira kugusaba wa mugeni. Nta mugeni ngira, nyuma kumusubiramo amakuru nyine bene uko. Ati noneho ndagiye rero, nta mpamvu yo kumaguharira nawe, noneho ningaruka sinzamusiga. Agihaye avuga umwe nuko, ariko nyine bintera ubwoba. Ndasubira mbwiye umugabo ati sawa, hasigaye rimwe, narakubwiye ngo gatatu. Ati sawa, tegereza ka gatatu. Mbwira abacu tuba dusengana, ndabwira yewe njyewe ndi mukuru w'inzozi, ariko ngumva mu mara yanje harazubanganye, nkumva nta mutekano ufite, none munsengera izo nzozi, sinzi ikintu kizaba. Nuko nyine nababwiraga. Ntihashire iminsi myinshi wa muntu aragaruka. Noneho ngo agaruke ntiyaza ari ijwi, azana amahuzu. Ariko mbona gusa aho atangirira, simbona aho arengera, yera yera. Abantu babi n'iwacu baza babona neje, ni nk'uko yasaga, iza yera pe. Nkabona gusa aho atangirira, ariko simbona ahahekera. Noneho arambwira ati Sideriya, noneho mbuye gusonesha ya mahuzu. Ubwo bwa kabiri nuva ko yavugaga umwe, ariko ubwo arambwira ati noneho ngaya mahuzu y'abageni, noneho avuga ku bwinshi. Ndamubwira ati rero ngo sinamubwira, ndamubaza ese none se iyanjiriye? Arambwira ngo nta huzu yawe irimo. None muri aya mahuzu yose nta huzu yanje irimo? Ati ntayo pe. Kubera iki? Ndamubaza kubera iki? Arambwira ngo nta umwanya wawe nturagera wo kwambara aya mahuzu. Urumva nyine hari mu nzozi. Ariko noneho buce mbwira umugabo nti za nzozi za gatatu, noneho mvuga uko kose nyine ko ndatambuka kugira ngo umwanya utansiga. Ndamubwira ati sawa, ndazemeye. Noneho umuhungu wanjye nawe mukuru yari umwarimu w'abakorari. Ngo buke haza umuntu uvuye ruguru, ngo aramuhamagara ati ese uri umwana wa Rutekereza? Ati atugende utunganye, ubwire abanyu mukorane umurimo, igihe cyawe cyo gukora ahangaha muri Menevame kirarangiye, ugiye gukorera ahandi. Noneho duhuriza kuri za nzozi. Arambwira ati none ga nimba hari umugeni naje ga ndababwira. Noneho ubwo ndabicaza n'abana bose, ko twagiraga igitaramo mwacu kugeza n'umwana muto twarataramaga, nta mpamvu yo kubahisha. Ndavuga ati yewe izo arizo zose hari ikintu, ariko ni umugeni, nimba umugeni agiye gupfa atunganye hari ikibazo gihari. Noneho umwana ngo ambwire gutyo birushaho kuremera muri nje, kagenda kaza nyikanga ubusa, ibyo birahushuka. Nibwo rero ga intambara yazaga ivuye Bukavu, turahunga. Tugeze mu nzira aho batangiye kudufatira, baratwururukije mu modoka twarimwo. Nari kumwe na data wacu yitwa Mbabazi, muramuzi abibuvira. Baramukubise, mbabwire ngo baramukubise. Noneho jewe bantera ibuye mu maso, n'umwana nari mpetse bamutera ibase nari mfite aho ngaho. Twabonera ukuboko kw'Imana, turagenda turatura mu Gatumba nyine. Iminsi twahamaze, bukeye rero ya ntambara kandi iraba, ariko itaraba naho abari bahari twagiraga ihuduma, abamama babaga tuja gusenga ahantu hitwa kwa Busokozo. Nimba hari abagiye bari aha, ndabizi ko bahari, barabizi. Tukaja gusenga mu kagoroba. Ndahari kuko ndabimenya. Ndabyibuka mama. Tukaja gusenga mu kagoroba. Noneho umunsi umwe tuvuyeho bwari bwije, nasize abana mu nzu, akana kamwe gatoya k'agahungu karambwira ati: "Ariko se mama," nsanga bari mu mwijima, ntawabakomereje, "se kubera ko uzuguma kudusiga mu nzu ngo wagiye gusenga?" Muracyari ko munyumva? Yego, turakumva. Ariko ndagira urubango none ntimwamwumva. Oya, turumva. Ko turumva cyane. Noneho Turakumva. karambwira ati: "Ese mama, uzi uguma kudusiga ngo ugiye gusenga, ngo nkuko umufana wese uko twopfa twese, ngo usubire ugasenga?" Ubwo abana bahoraga mu butayu, bakaza bakatubwira ibyo Imana yavuze. Abari bahari murabyumva, tukabacyaha ngo ni iby'abana n'ibiki bene ibyo. Noneho nja nko kumukubita, ngo nje kumukubita, arambwira atoya, ati: "Mama, navuze ku mufano, ntabwo navuze ko twopfa." Urumva ibintu byose Imana yagumye kubinyereka. Bukeye habaga ihuduma kabisa, tukabyuka burakeye tugasenga. Umunsi umwe haba umukutano, hari umunezero mwinshi. Numva ko umuntu ambwira, habanje guhaguruka umugabo umwe, abari bahari baramuzi, avuga ibyo Imana yavuze, ibintu uko nyine. Urumva nta kindi, wenda twari twiteguye cyane, bamwe bakemera abandi bagapinga. Noneho ndaho kandi muri uwo mukutano numva ko umuntu ambwira ngo nimpaguruke, ngo mbwire abantu ngo abapasiteri baje imbere, abaririmbyi babakurikire, ngo kandi bagende baririmba ngo ntawo kwitanga umugambi w'Imana, ngo Farawo yarananiwe, ngo n'inyanja yarananiwe. Ngira ngo abari bahari ko murabyumva. Zarabaye, twarabibonye. Ndavuga toyaye n'aya yanje, sinari umuntu uzwi, sinari nshamaje mu mukutano ungana gutyo, toyaye sinshobora. Uko gatoya tuganira, abandi banezerewe baciye igiti, ndanga ngo nange. Ndavuga ati: "Wenda uyu muntu yagoma kunsakuriza, ndataha, tereka ngende nyine mu ihema nji muhira." Ndashika, tereka ncumbira abana, sinasubira na hariya mu ikanisa. Ngo narike ingono, naritse gutya, arambwira ati: "Wange wemere n'iyo nkono tuyicumba." Imana, ibintu ni bibiri: ugenda uvuga amakuru, ariko n'iyo nkono tuyicumba. Vuga none ukundagira namwe ko muravyumva rimwe. Utekereza ukuntu uhaguruka mu ngando y'abantu ingana gutyo, umuntu bata bene uko. Ariko rya jwi rirandemerera, ndavuga ati: "Suku nyine ho nagira n'ikiba kazona kizira basi." Nama ndavuga ati: "Dama mbaye nama mpumiriza." Ndagenda nama mpaguruka nk'umusazi batantoye kujya kwitokeza nyine. Ndavuga ati: "Nyamara nubwo uriya muntu ntabwo muvuga yavuze, wenda ntimumumve, ariko naje hari icyo ngiye kuvuga." Mvuga gutya, bari bahari murabizi. Kandi ikintu cy'Imana bamye bacumva, ngira ngo ngihaye mvuga, barabikora burya bwose, barazunguruka baririmba ya ndirimbo. Ntihashize iminsi myinshi, mbese sinovuga nta ntambara yabaye, kubera ko baje kwica gusa, nta babagwanyaga, nta ntambara. Noneho ngeze kuri Shabaha, ya joro rero ry'abantu gupfa, urumva bijya byose biri mu mutima wanje, ndatekereza nkavuga. Noneho umunsi badutera, twari twagiye kuramutsa data wacu n'Uruberwa, yari yaje kudusura, tuja kumuramutsa, yampaye ifaranga nyinshi cyane. Ndashika imuhira iryo ga nijoro ryo gutegwa, mpaye mbwira abana banje nti: "Dore ifaranga nyakubahwa iwacu duhaye, tuziharura, twahashe, twagize ibintu nyine, nta na gasusuru." Uko mfaye mbabwira niko kure. Yego. Bamwe bazavuga ngo hari saa 4, sinzi niba ari uko twe twari twicaye. Njye nari nicaye n'igipindi, kumva abana twanganaga twese na se, mpaye mbatekera imboga nahashe, mpaye mbarurira ifaranga. Bari biriwe no muri ville, bwacyaga baja ku mukutano, bazaga baja ku mukutano w'abanyabyura. Mbese ibintu by'umukutano byari aho, bateguye amahuzo, nabo bahaye banyereka. Nuko ubwo rero intambara iraba, mvuge ko ari intambara. Ni ukuri, bantu b'Imana mwe, ko ndavuga gukwemera kw'Imana. Kandi nabwiye none ngo muri ibi bintu Imana izimfasha, singaze ngira wenda amarangamutima ngo ndire bikikize umugambi navuze ko babatse umugani abakuru ngo kayice iziva mu kanwa ka nyirayo. Kubera ko namaze gusigara, ndavuga ngo: "Mana, niki nzokora? Niki nzabwira isi?" Noneho nkibaza aho nzavugira kahabura, sinokwira isi. Murabyumva, nubwo ndi hano muri Amerika sinyogenda hose. Ariko murebe, kubera ko ari umugambi w'Imana iteguza uyu murongo, iyi ni isi ntambwira, iyi ni isi. Mbese ibintu bimaze kuba, abanyamakuru baraje no mu bitaro na hehe, ngo ndababwira ngo ya ubuhamya, amakuru yanjye nzayavuga mu butumwa. Icyiranzo cyanjye n'ubu mvuga ni uko umuntu umwe cyangwa babiri azakira biciye muri ubu butumwa. Ubutumwa bwanje ni ubu buhamya, ntabwo nzakwira isi. Ariko Imana iteguza uyu murongo, Imana yahaye abo bantu bawutangije iyerekwa, ngira ngo wenda byaje kubera nje, niko nuvuga, kugira ngo nzabwire isi. Ntacyo tuzireguza, bene data, ntacyo tuzireguza. Twigire nabi, twigire neza, ijuru rirahaba kandi n'Imana irahaba. Kandi mutekereze, ntawe mvuga aya magambo, ntabwo byoroshe. Nza mbanza nkajuguma, nkumva ko urumeza rumpagararaho. Turi hano iwacu dutuye, umumama umwe yaraje, ni umunyarwandakazi, aravuga ati: "Nyumvise amakuru yawe, wonyemerera ukambwira?" Nti: "Nicyo nkunda nyine." Aravuga ati: "Ni ukuri narayumvishije, kaza ngira ngo ni ibintu byabaye gusa bitariho." Arambwira ko iwe yabyaye umwana upfuye, atari ko yanga kumenyera, ararira, yanga guceceka. None umbwire wewe icyaguhojeje sore. Ndamutangira amakuru, aravuga ngo yongeye gukizwa, arapfukama, ndamusengera. Imana ishimwe. Amen. Amen. So nkunda njyewe kubivuga, ntibiza bimbabaza, ntibiza bintera isoni, sinonabirandura, kuko niko navuze, niko nabwiye Imana ngo ikirato canje ni uko mu ijuru hazaba umwe wenda, cyangwa hano ku isi, avuga ati: "Nakijijwe kubera njyewe." Urumva, umunyago umwe ni uwa data, yarakijijwe kubera nje, aho sinavuze, naramusengeye arakira. Icyo ni kimwe, n'indi ni iki ngiki. Imana ihabwa icyubahiro. Amen. Amen. None uwo munsi rero abantu baraterwa, barinjira mwacu, nimwo batangiriye. Ihema ryacu niryo ryari ryegereye ku gihuru, barabiza bari aho, baza bavuga abandi ngo bari ngo hariho abamama bari bagiye kwiyuhagira hirya ku madushi, ngo bikanze abantu. Jewe nta kantu narushe nikanga, kandi uko niko kuri ko ndababwira ko nari mu gipindi n'abana banje. Kandi umuhungu mukuru we ababaye muri zura, yari yareze igisirikare igihe bafashe abana muri koke, iwe aragenda, abandi baratoroka, aragaruka, aramba, arashika n'ikarema, tiyarananiwe kwiruka. Ni igitangaza cy'Imana, tiyarananiwe kwiruka. Uwo munsi rero baza kwica abantu, reka mbyite intambara, nuko nyine ni intambara, ariko ga ntibariko barwana kuko barishe gusa barikura. Awe yaragiye mu ikorari, twicaraga twiteguye, twirega. Nababwiye ko abana banje baragiye mu maraso, nkicara bakikanga, nkagenda nyine nkumva nta mutekano mfite mu mubiri. Noneho umunsi agiye kugenda, ageze hanze, yari agiye mu ikorari ku ihema ryari inyuma y'iwacu, nimwe bariko bigira ikorari, bucaga bazoja ku mukutano. Asohotse gutyo, mbona aragarutse, ati kandi ivy'iki gihe nuko nyine, ati hari igihe ntogaruka. Ati: "None ga mama, ni wewe tutiriranywe, nimba hari ico wabibona wenda nakubabajeho umbabarire, ariko namwe mwarakabije, kunenga iryo barirajyanye, jewe wiriwe muri ville." Ndakubabarira, wakoze iki? Noneho ese ko nababwiye ko yari umunyamahirwe, ati we imbabazi urazitangira ifaranga kuko duhora tuganira. Sawa, genda, ntaco mbaye numva, ariko mukibuze isabye ndakubabarira. Twese ga n'abandi, uwo gusa niwe wari usohotse agiye mu ikorari, abandi twari tukiri kumwe aho na se turi mu gipindi cyose. Ni ukuri, nibwo rero ndababwira ko iwacu niho batangiriye, baba barinjiye. Umuntu barashe urusasu bwa mbere ni umuhungu wari ukurikira uwo mukuru. Numvise gusa ko avuga ati: "Mama, barandashe." Nuko nta mwana wanje wasanze, gusa kubera ndi umuntu, akana gatoya, umutoya yari afite imyaka, yari agiye kumara imyaka 4, uwa kane wari utarashira ariko yaratangiye, urumva ko nawe yari mukuru. Nza ntekereza kubw'umuntu ngo iyo nja kuba muzima wenda aba yarakize, kubera ko twebwe uwo muhungu niwe barashe, ariko ubu uri hanze kandi ntekereza ngo iwe yakize. Umwana wize igisirikare wenda yirutse arahunga, uko niko umutima wambwiraga. Ariko njyewe n'ubu twasigaranye na se n'abo bandi twese twari aho. Noneho badutera gerenade. Bamaze kudutera gerenade, ntababwiye ngo nta muntu wanjye wasanze usibye ako kana gato, nako ndababwira uko nza ntekereza ngo wenda aba yarakize. Bamaze kudutera gerenade, njyewe ukuguru nyine nikaho kwari kwaracitsemo. Ntibarekeraho, bagenda bakandagira ku bantu ngo bumve hari abagihaye bahumeka. N'uyu ga twasigaranye inkingi uko nawe ga yari aho, twese turi aho. Noneho bamaze kudutera gerenade, ikintu nakoze, bari bataratwika ihema, nzana ishuka. Nabwiye Imana, ndavuga ngo: "Mana, mu gihe wabonye ko ndera abana mu bukene, ntabwo twari abatunzi, ni ukuri twari mu buzima nyine butoroshe ariko buzi Imana." Noneho ndavuga ati: "Mukizi wabonye ko ndera abana bagakura muri ubu buzima, none bakaba bagiye bakansiga, uzompe umutima nk'uw'ibuye." Niko nabwiye Imana, muze mwatura neza, kandi icyo umuntu yatura keza kimubaho. Ndayibwira ngo mwisabye amagambo atatu, ndavuga ngo uzampe umutima w'ibuye wo gukomera. Ijambo rya kabiri, nari nsigaranye na bakeya babanje, umwe agira abana 10, uwundi agira 8. Urumva nta bagabo twari dufite, umwe yari agihari ariko nawe yaje gupfa nyuma. Tekereza nawe ubyishireho, uri kumwe n'abakeba bawe, umwe afite abana 10, uwundi afite 8, noneho wowe ntabwo ufite, nta n'umubiri. Uzi ubikura kugira ngo muzumve, muze muzikurura, uvuga ati: "Nkanje naje ari nje." Nababwiye ngo si ugukaza inkuru, hariho abahamya kandi naje ndi umuhamya. Izo ngizo Imana yarabikoze. Ndayibwira ngo uzompe kwitwara neza muri bake babanje n'abana babo. Imana irabikora, nabo ndabashimira. Nimba hari n'abari hano, sinzi ko bariho, nabo ndambashimira, ni ukuri banyitayeho, barangwajije umwaka wose mu bitaro kugeza mvuyemo. Noneho abantu barapfa. Bamaze gupfa, nababwiye ko bagiye bakandagira. Umwe muri abo bicanyi yatoye igitabo cy'umugabo, aravuga ati: "Yoo," ati: "Yemwe, nuko nyine yavuze ati: 'Twakoze ibara,' ati: 'Twishe wa mupasiteri waza kutwigisha,' ati: 'None aya maraso azadukoraho.' Ubundi aramusubiza ngo: 'Ese bajya bose twishe ko ntayadukoze?' Kandi bene data bakoresheje intwaro zicanganyije, bako bavuze amapendo, bakavuza ingoma, bagatanga haleluya, bafite ibitabo bya Bibiliya, uko abanza kugira ngo ni mu gisirimba, ni mu ihuduma. Kandi yemwe, abantu bose ni Imana. N'ubu nzambibaza abapasiteri n'abaye banyumva, uko ni nkaho mbabajije, nzababaza abantu bose n'ab'Imana, bako baririmba bashima, bakavuga ngo: 'Mana,' ngo: 'turagushimiye,' ngo: 'aba bantu twabashatse igihe kirekire,' ngo: 'none turagushimiye kuba tugabije.' Nzambibaza abapasiteri bize, mbese bandusha ubumenyi, nimba hari n'abari aho, uko nabo ni nkaho nubabaza, kababaza none ko bariko bica abantu kandi bakavuga ngo Imana ibatu, kandi kuri yari yabatugabije. Ariko uzi barishe bonyine, barikura, ntawabagwanyije, nta kepfo. Muri make simpaye nkabya, abo bose twari kumwe bari aha kuri uyu murongo. Nuko noneho rero icyo si cyo, icyo cyo kirarangiye. Igitangaza, baragenda bavoma esanse ko ndatambuka. Bamaze kuvoma esanse, barayizana, bayimenaho abandi gabo kera bari bapfuye. Aho nababwiye ngo ako kana gatoya wenda natekerezaga. N'ubu nza ntekereza nk'ubumuntu, kandi nobabesha nkiri aho ngo sinza ndira bambabesha. Ariko icyo nabwiye Imana, narayibwiye ngo sinkagire habe n'akadirisha gato ko kubika umubabaro. Nyine biza biza nkariya, ariko bikama bishiriraho, ngira ibyishimo, nzaseka cyane cyane. Ni ukuri ndagira wenda kuruta uko nasekaga, kubera ko nabibwiye Imana. Imana izayumva, Imana izikora. Uko uyifashe muri wewe niko nayo izigufata. Uwigize ntoya yoba nto, uwigize nini yoba nini. Imana ihabwa icyubahiro. Shimwe cyane. Amen. Baragenda bazana essence, bamenaho abandi bo bari bapfuye. Barangije baratwika. N'uwo nkingi twari kumwe yari aho, nawe ari aho, ariko nari nzi ko nawe yapfuye. Noneho rero bamaze gutwika, jewe narahiye, barambonye, abambonye n'ubu ni ndi inkovu gusa. Bamaze gutwika, igitangaza, sinasha mu maso, sinasha mu bwonko. Umuriro ukaza ugenda ubebera, nahiye ku ijosi, insha amaguru, ahantu hose, ariko amaso arasigara. Ukuye umusatsi nawe warahiye, uwundi wameze, ariko ubwonko ntibwasha, kandi umutsi wacitse. Imana ihabwa icyubahiro. Shimwe cyane. Amen. Uko ko ndavuga gukomera kw'Imana. Amen. Noneho reka mbabwire igipande Imana yampaye ndaho. Umuntu ubangutse asome, ni mu gitabo cya Zaburi 11:3, ni 20 gusa. Imana yakimpaye nk'ikibazo ndaho mu bitaro. Ngaho ni 11 Zaburi no kuri 3, ni 20 gusa. 11 no kuri 3, dusome. Aravuga ngo: "Niba imfatiro zishenywe, umukiranutsi yakora iki?" Uwiteka ari mu rusengero rwe rwera. Naho gusa, niyo 20 gusa. Imana iguha umugisha. Amen. Nuko ibyo birahushuka. Bukeye baratujana mu bitaro rero, ako ndahushuka, ko ndabona amasaha agenda. Turi mu bitaro rero, maze nari ngiye nko kumara wenda nk'amezi nk'8 gutya. Noneho urumva ko inyama zanje zari zarahiye, igufwa ryari riba ku musozi, ni ukuguru bari banteyeho gerenade, mbese kwari kwarashize. N'ubu kuba mu mwobo ndagira ngo umuntu yokwinjiramo, igufwa riba ku musozi. Noneho ntinda kuva mu bitaro, Satani zigumika gukurikira no mu rupfu. Mutekereze ukuntu nari meze, abana bari bapfuye na se nahiye, ariko umuganga wari kumvura, nari muri pereseje, murabizi abahazi, ntabwo hari heza cyane. Simpashebeje ni ibitaro ko nabikiriyemo, ariko ntihari heza nko gukurikirana n'ibikomere zari nari mfite. Kiri aho ngaho nababwiye ngo Satani yagumye kunkurikira, ariko kugira ngo imbaraga z'Imana zigume zikomere. Noneho nari ku rutonde rw'abaja kuvugwa muri Kenya. Nababwiye ko nzi gusoma. Umuntu yazanye ikaratasi ashyira ku rutonde, nari nk'uwa kabiri none cyangwa nimba ari uwa gatatu, ariko batora nyine abantu bakomeretse cyane. Ndi gushima nyine, ndavuga ati, urumva kumva ngo ugiye kuvugwa muri Kenya, icyo gihe byari mbese hari hakomeye. Ndishima, ndavuga ngo ugiye kugenda. Bukeye urugenzi rubaye, ndeko ndababwira ukuntu Satani yagumye gukurikira kugira ngo, ariko Imana igume ihabwe icyubahiro. Bukeye wa muntu aragaruka, arambwira ngo ntabwo ari ngombwa kumuvuga. Araza arambwira ngo madamu pasiteri utekereza, yaranyorose agashuka aho nipfunyitse, ngo twabonye ko ari ngombwa, ngo wowe wakomeretse neza, ngo uko ugomba gusigara, ngo ukazakirira hano. Ndamusubiza n'akajwi gakeya nari mfite, ndamubwira ngo urahanuye, bikubere nk'uko. Imana ihabwe icyubahiro. Amen. Amen. Ntekereza ibikomere nari mfite muri pereserije, ntabwo hari heza. Ibyo bishaka nko kumbabaza. Muramu wanje yari akiriho, ashaka avuga ngo agiye kubunda yanjye, uvuge byihorere, turaceceka. Ikindi nobabwira, ntimukaze musakuza mu kigeragezo. Sinashakuje aho mu bitaro, baza gusanga ngo abandi ngo batonganye n'abaganga, ngo babatombokeye, ngo bagize. Sinasakuje, uko ndi imbere y'Imana, sinashakuje. Bukeye umuganga umwe araza, hari n'iposho muri weekend, ari uri kizama, arambwira ngo Sideri, mwongeye kukuvura nabi, ngo kandi. Ngo ndabizi ko ngo muza muja ngo umuganga umwe wagazumvura yitwaga Shayi Nguvu, wenda nimba hari abamuzi, yari yaravuze ngo azomvura ngo kugeza nkize, kandi yagazaga kumvura akabanza agasenga. Nuko noneho uwo munsi araza arambwira ngo ngiye ngo kukuvura nabi, ngo ugende ngo uje kundega ngo kuri uwo Shayi Nguvu ngo wishizemo. Ndamubwira ati ikintu wokora sinokurega. Mwa babyeyi mwe, araza bari bambaze mu nda bansubiyemwo, nabazwe kenshi inshuro zirenga 10 zirenga, na hano muri Amerika narabazwe kenshi. Ndamubwira ubuzima bwawe buri mu maboko yanjye. Arambaza, aramvura, ashyiramo ibintu bimeze nk'urushinga babyitaga ngo ni imeshe, abishyiramo mu nda ngo byanyunyuzaga ubucafu bwo mu nda, ngo urumva amara yabaga ku musozi bakayoza bakayasubizamo, ariko arambwira ngo aramvura nabi, kandi arabikora, aramvura, asiga atampfutse igikomere, buraca kugeza igihe umuganga azozira mukuru. Noneho ngo ashike arambwira ati ninde wakoze ibi? Ndamubwira wewe uzi abaganga bawe, uzi n'abaraye ku izamu, sinashakuje mu kigeragezo bene data. Muze mureka gusakuza, kandi muzoze ubona umuntu wakomerekeye mu isi uzumwirinda, niba udashoboye no kumubwira amagambo amuhumuriza, uze wicecekera, uze wihushukira. Icyo gihe mu bitaro umuntu umwe yaraje arambwira ngo se niki nogukorera cyo guhumuriza, ko abana bari bavuye gusohora ibande Bukavu, ndavuga nti nzanire ibande y'abana banje, nzanire radiyo nze nirwa ntegera nta televiziyo, arayizana. Noneho abantu baza kundeba, umupapa umwe yaravuze hano kuri uyu murongo ngo yari yararwaye, ngo bamwe bakamwita ngo uko bashaka, nzamukurikirana cyane, ngo bamwe bakavuga ngo ni ukwihagararaho, ngo abandi bakavuga ngo ni uguhisha ikibazo, nimba ari hano karanyumva. Noneho bakazaga ngo baje kundeba, ngo yarakize, ngo asigaye amahirwe avuze iradiyo. Tekereza ibikomere nari mfite byo ku mubiri no ku mutima, ariko ndaceceka, nta muntu nashubije by'ukuri. Izo ngizo ndabibona n'amaso yanje, amasaha karagenda. Rero ndashaka kubabwira gukomera kw'Imana. Igitabo cyavuze ngo nicyo gihe Imana yampaye igipande, irambwira ngo imfatiro niba zisenywe umukiranutsi yakora iki? Nagiraga ngo Imana yarampanye, kibazo icyo nakoze nkakibura, ariko nje uhaye babwira Imana ikambwira icyo gihe cyose ngiye kurangiza izangirira neza, izantunga, nkibaza aho izontungira, nkibaza urumva iyo naja kuja ruguru ninde wompuriye, ninde wontoraguriye, ninde ibintu byose. Ariko Imana iranzana hano, nubwo naho ari iminsi Imana intunguye na hano bene data, rya jambo Imana yavuze, nzanyambara amahuza avuye za Rwanda hehe, kandi ndi hano nubwo ndakora akazi ntacumbuzi, kubera icyo Imana yavuze. Noneho wo kwibaza ngo iyo neza yova, ndagira ngo ndangize mbabwira ngo icyifuzo canje n'ikirato canje, sinzi ikibazo urimo, sinzi imfatiro zawe zisenyutse, n'ibi bibazo byabaye iwacu n'abapfusha n'ibiki, mugende mukomere ku Mana, mumenye Imana, kandi ntimugaze musakuza mu kigeragezo. Ubuhamya bwanje rero burangiye aho, ni bwinshi, ni bwinshi. Nigeze kubabwira ko ndi iwacu kwa kaka, nari naragiye ngo mama yamfungishijeyo, ngo nshike umuntu aransoma mama mu mutwe, ngira inkovu itazimera nk'umusatsi, ampoye ubusa, ni byinshi. Ariko ndarangiza mbashimira abantegereye n'abampaye umwanya, mugende mukomere, Imana irahari. Umunsi umwe narababaye ndangiza mbabwira aka kantu ko ijuru rihaba, ndavuga ngo se Mana we kuza uvuga ngo ijuru rirahaba, niki kizongera ko abana banjye bagiye mu ijuru? Inyereka umwe gusa n'itambaro, nababwiye ko yari umwarimu w'abaririmbyi, noneho iramwereka ariko karambi keza ashoreye utuntu tumeze nk'utwana tw'intama twera n'inkoni y'umuringa. Urumva nyine binyemeza ko ijuru rihaba. Rero ubu nyine narakize, mfite abuzukuru 5, na se wa 6 na nyina wa 7 naje 8, turi umuryango wuzuye, dufite urugo rwiza rudateye isoni. Bambwira ko umwana atazoshaka neza kuko ni nshike, ashaka neza, ashaka Imana iramushakira, ashaka umugore, ni umukobwa wanje, niko nzambabwira, ntacyo atazankorera. Kandi rero nimwisunga Imana, izabaha kubana n'abakeba banyu, izabaha kubana n'abagabo banyu, izabaha kubana n'abagore banyu, izabaha kubakika. Ni byinshi natambutse, ariko mwumve. Imbaraga z'Imana, Imana iduha umugisha. Murakoze cyane. Amen. Ibihuta by'amagorwa byonera cyane impande zose.